cyumweru ukwezi kwa cumi itariki 30/2022 uyu ni umunsi wa 333 mu mwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza uyu ni umunsi wa 21 w'iminsi 40 mu rugendo rwacu rwo kwiriza no gusenga hasigaye iminsi 19 gusa ngo turusoze komera wihangane isezerano ry'umunsi nzagukiza kandi nzakurinda ibyo bigeragezo komereza amagi meji cyane ngo azakurinda kandi akukize ibyo bigeragezo ni isezerano uhawe gitabo cya kabiri cya Petero 2:9 umwami imana izi gukiza abayubaha ibibagerageza no kurindira abakiranirwa kugeza ku munsi w'amateka ngo bahanwe mana ndagushima kugiye kumukiza ibigeragezo ugiye kumurinda ugiye kumugirira neza ugiye kumukuramo mururiya mwobo nuriya muriro ari macamo igihe kirekire mana igihe kibaye kirekire aciye muri ubutayu ubutayu bubanye bwinshi bumubanye burebure ndagusaba ngo umwibuke kandi ndagusaba ngo umugirire neza mu izina rya Yesu urakoze mwami kuzaturinda uzatugirira neza uzamukiza uzamurinda ibyo bigeragezo n'ibyago byose mu izina rya Yesu ndagushima kuri imana ndagushima kuri igisubizo reka mahoro yawe n'ubuntu bwawe mwami bibane nawe komeza umugirire neza umwene data mu izina rya Yesu haleluya mukomereye sabashi menshi cyane n'impano nyinshi cyane kuko ibakije ibigeragezo kandi ikabarinda ibyo byari bibafashe uyu munsi n'iteka ryose amen.